Maitre Emery kuri 28 uru rubanza rwagombaga gusomwa mu byukuri bitunguranye bitanakunze kuba umucamanza ati abatangabuhamya ndashaka kubiyumvira kandi bakazaba bari mu muhezo mu rwego rw'amategeko tubareho dukotinga bivuze iki byatanze heshusho uburanye imanza nyinshi zitandukanye uru rubanza rwahishimwe Dieudonné ururimo kuva muri mata uyu mwaka maze amezi arindwi ururimo abavoka bakunda kuvuga ko hari nubwo mugira amasezerano bikarangira na kontra yawe ahubwo uri gutanga umusanzu ibyo bumvikanye n'umuburanyi byaragiye bihindagurika uko kuntu ko gusubika imanza uru rubanza twarushyira mu manza nini metre merene nyemba buranye kurikije imanza wagiye uburana inzitizi zagiye zikunda kugaragara ko nubundi zisa how kuri wowe sefu ni he abakobwa bari he urakoze cyane Maitre Emery kuri 28 uru rubanza rwagombaga gusomwa mu byukuri bitunguranye bitanakunze kuba umucamanza ati abatangabuhamya ndashaka kubiyumvira kandi bakazaba bari mu muhezo mu rwego rw'amategeko tubareho dukotinga bivuze iki byatanze heshusho abiyita bari cyangwa se abashobora kuba bitwa
ntabwo nshobora kwapresia nk'umuntu wunganira jenoside ariko muri rusange mu mategeko bivuze ko umucamanza yabonye ko uburanye imanza nyinshi zitandukanye uru rubanza rwa ishimwe Dieudonné ururimo kuva muri mata uyu mwaka umaze amezi arindwi ururimo abavoka bakunda kuvuga ko hari nubwo mugira amasezerano bikarangira na kontra yawe ahubwo uri gutanga umusanzu ibyo bumvikanye n'umuburanyi byaragiye bihindagurika uko kuntu ko gusubika imanza uru rubanza twarushyira mu manza nini metre merine nyemba buranye kurikije imanza wagiye uburana inzitizi zagiye zikunda kugaragara ko nubundi zisa how kandi bitabira nkuko nari abakobwa bari he urakoze cyane